Hari igihe umutima ugira ijambo, ariko hari n'ikindi gihe umutima ugomba kuwubwira uti: "Birahagije, ndarengeze aho gutakaza byose cyangwa se nkisubiza nanjye ubwanjye." Uyu rero ni umunsi nahisemo ukuri, nubwo kwabanje kuntera ubwoba bukomeye cyane. Nitwa Diane, kandi uyu munsi sinshaka gukomeza kwihisha inyuma y'ibisobanuro byinshi. Nari nararengeje umurongo, cyangwa se nari nararengereye umurongo. Si ukubera ko rero ntari mbizi, ahubwo ni uko umutima wanjye wari umaze kunanirwa kurwana. Mu gitondo kimwe rero nabyutse umutima uremereye cyane. Sinigeze mfata telefone ngo ndebe ubutumwa, nibura ndebe ko iyaba yampamagaye cyangwa se yanyandikiye ka message nk'uko byari bisanzwe, cyane cyane ko uko buri munsi cyangwa se buri gitondo, buri mugoroba mbere yo kuryama ndetse na mbere yo kubyuka mu gitondo, nabanzaga kureba message, nkareba ka message keza yanyandikiye, cyane cyane ko kariya ka message ariko katuma nkomeza nyine kumukumbura, nkumva urukundo rurushaho kwiyongera. Nicaranye rero n'ibitekerezo byinshi byanjye, mpumeka gahoro, ndetse kwa kundi umuntu ashobora kuvuga ati: "Reka mpumeke inshuro eshatu cyangwa enye, nsohora umwuka ndetse nanwinjiza." Numva ijwi ryo mu mutima rikomeza kunyongorera riti: "Ese iki ni cyo wifuza kuba?" Iryo jambo ryarankomerekeje, ndetse natekereje ku rugo rwanjye, ku izina mfite, ku cyizere nahawe. Natekereje nanone ku bw'umusore ndetse no ku byo twasangiye, ku minsi myiza twagiranye, mbese ku bihe byiza twanyuranyemo, ku byishimo yanteye, ndetse ku byishimo by'akanya gato. Ariko nanone mbona ko igicucu cy'ingaruka gishobora kongeraho ikibazo gikomeye cyane. Ku kazi kandi nanone twongeye guhura, amaso yacu yarahuye nk'ibisanzwe, ariko nanone icyo gihe hari itandukaniro. Nari maze nanone gutekereza gufata icyemezo, icyemezo kitoroshye, kubera ko muri icyo gitondo mbere yo kuva mu rugo nari narangije gufata icyemezo gikomeye cyane. Ubundi mbere yo kuva mu rugo namanje gukanguka mu gitondo kare cyane, cyane cyane ko umugabo wanjye yari yaje, ndetse umugabo wanjye ndamwitegereza yaragisinziriye kubera ko yaje n'umunaniro mwinshi. Ndetse mu gukomeza kumwitegereza umugabo, amarira arongera arisuka mu maso. Ntekereje ukuntu ibyo nakoze byose n'ukuntu namuciye inyuma, n'ibyo nakoze byose n'ukuntu twasiranye urukundo, ndetse urukundo rudashira. Ako kanya mbere yo kuva mu rugo none maze gukaraba, cyane cyane ko nagendaga mu gitondo cya kare cyane, abana bari bakiryamye, nibwo nagiye nanone njya mu cyumba abana baryamyemo. Mu kwitegereza abana banjye babiri, mbona utwana disi ukuntu dusinziriye. Ibyo byose biragenda binkomeretsa ku mutima. Ako kanya rero nkigera mu kazi, naramubwiye nti: "Rero nari nzi ko ari rimwe gusa, ariko byambanye umutima, ndetse byambanye umutwaro. Niba dukomeje hari ubuzima bwinshi buzangirika. Nkeneye rero kwisubiza, nkeneye kugira ngo kano kanya ibintu byose tumaze iminsi cyangwa se tumaze igihe tunyuramo tubihagarike." Amagambo yarambabaje kuyavuga, kubera ko n'ubundi ibyo bintu byose nabivuze ndetse manze kubitekereza bucece, ndetse uko mbimubwira nawe yaramanje araceceka, ndetse byari nko kumutera icyuma mu mutima, cyane cyane ko uyu musore nawe atiyibagije ko nari ndi umugore wubatse. Yarankundaga birambuye, ariko hari n'agace k'umutima none wanjye kari kamaze kukomeza kambwira ati: "Ariko se ubundi wasubiyeho, n'ubundi wakongeye?" Iminsi rero uko yagiye ikurikirana ntiyari yoroshye. Nanone hari igihe nagiraga ngo nijoro wenda ndeke gukomeza kumutekereza, cyane cyane ko umugabo wanjye yari yongeye gusubira mu kazi, ariko ibitekerezo bikaza ari byinshi, ahubwo nkarushaho kumutekereza. Hari igihe namwibukaga, ariko buhoro buhoro numvaga ko ndi kongera kwiyubaka. Sinongeye kuba wa mugore wihisha. Natangiye kongera kwireba nanone mu ndorerwamo, nafata indorerwamo nkireba, ndetse nkarushaho kwitinya, kubera ko numvaga atari wa Diyani. Nabonaga ko atari wa Diyani wa mbere nari nzi, ndetse Diyani washatse uyu mugabo wanjye mukunda gusa. Nakomeza kwitegereza ifoto y'umugabo wanjye, nanone nkumva amarangamutima aragarutse. Gusa none ibi ngibi byanyigishije isomo riremereye. Burya urukundo rutagira umurongo, urwo si urukundo, ahubwo ni urukundo rw'amayobera. Ibyishimo by'akanya gato ntibisimbura agaciro k'igihe kirekire. Ubundi rero iyi nzira nari narahisemo nasanze ari inzira y'amananiza, ndetse ari inzira yo gutana. Si uko rero nabyibagiwe byose, ahubwo ni uko nahisemo ejo hazaza. Ndetse guhera uyu munsi no muri iki gitondo nkaba mfashe icyemezo cyo kugarukira umugabo wanjye, ndetse nkirengagiza ubwiza cyangwa se uburyohe ndetse n'ibyishimo nahuriye nabyo muri iyi nzira yo kuba ndi kumwe n'uyu musore, ndetse byose nkabyiyibagiza. Gusa none reka mbabwire ko bamwe bavuga ko natsinzwe, abandi bakaba bazakomeza kuvuga ko wenda natsinze, ariko njye sinzi ukuri. Ahubwo icyo mbona cy'ukuri ni uko natsinze intambara ikomeye iyo narwanaga n'umutima wanjye. Burya reka nkubwire ko si buri ngombwa ko buri rukundo rwose rugomba gukurikirwa, ariko buri somo rigomba kwigirwaho. Mbese buri kintu cyose kibaye kiba gifite inyigisho yacyo. Iyo nkuru yanjye rero ni uko irangiriye ahangaha, ariko amahitamo yanjye niyo yatangiye ubuzima bushya. Guhera uyu munsi mbaye Diane mushya, ndetse kandi ndatekereza ngiye kuba umuntu mwiza kurusha uko mbere nari imeze. Reka mbabwire ko wowe ureba kano gafilime cyangwa se wumva iyi nkuru, burya reka nkubwire kano kantu: rimwe na rimwe umutima uraduhemukira ukatujyana aho tutatekerezaga kugera. Iyi rero si inkuru y'urukundo gusa, ahubwo ni inkuru y'umugore wagerageje gukina n'amarangamutima, ariko akaza gusanga ariyo amukinye. Reka nkubwire ngo niba ukunda izi nkuru zacu, kanda like, share na comment, ndetse kandi urebe neza ko wakanze kuri buto ya subscribe kugira ngo udufilime twacu cyangwa se n'inkuru zacu z'urukundo nk'izi ngizi z'ubuzima, ndetse uzajye uzibona uko zigisohoka. Nkubwira ngo komeza ugubwe neza. N'ubundi nk'ibisanzwe bari kumwe na Beni. Ciao ciao. Truth I tried to find, covered neath the heavy frost. Broken heartbeats play their tune in the silence of our night. Every star now for in a room that once held our love's light. In the shadow of a whisper lies a fractured heart so cold. Promises that turn to shivers in a tale that's left untold. Midnight's voice, it haunts my mind, echoes of the love we lost. Every truth I tried to find.